twongeye kubasuhuza bari mu majyepfo ndetse n'abari mu majyaruguru, abari mu burasirazuba ndetse n'abari mu burengerazuba. Twongeye no kubaha ikaze muri uyu mwanya. Tukaba tugiye kubigisha akantu k'ingenzi. Ni akantu keza cyane. Tukaba tugiye kubigisha uko Google Form ikoreshwa. Akaba ari isomo rya mbere. Hano kuri Google Form tuzakoraho ibiganiro byinshi bitandukanye, kuko Google Form ikorerwamo ibintu byinshi. Ikorerwamo ibintu byinshi cyane. Noneho icy'ingenzi tugiye guheraho akaba ari ukuntu ushobora gukora agafomu ushaka wenda gukusanya nk'amakuru. Niko turaheraho. Nta kundi ubigenza rero. Ugiye gukoresha Google Form uraza ukinjira muri browser ya Google Chrome, ukaza ukakirikaho hano, ugategereza igafunguka. Urabona ko hano imaze gufunguka. Icyo uretse ukora, uretse uza hano hari utudomo twinshi. Aha urabona ko hari utudomo 9 twose. Urahita uhakanda uhemeze, hano hahita hafunguka akantu kameze gutya. Aha hantu ibintu birimo hano byose tuzabivugaho, tuzabyiga ibintu byose birimo hano. Noneho urahita uza hano handitse forms. Nuko urahita ukomereza hano kuri forms, uhakande cyangwa se uhakirike, tugeze ufunguke. Iyo hamaze gufunguka, urabona hano tugeze, urahita uza hano hari akamenyetso ko guteranya. Niho urahita wemeza, wenda twongere size tukabasha kwibona neza. Urahita ukanda hano, tegereza hafunguke. Okay, harahita hafunguka hameze gutya. Noneho turaza hano hejuru aha, uno tugiye guhita dukurikizaho. Noneho iyi fomu yacu tuyite izina. Reka tuyite wenda ikusanya makuru. Ikusanya makuru. Reka tuyita fomu tuyise ikusanya makuru. Uhita ukanda hano kugira ngo iyi fomu yose ariko yitwa. Niyo niturangiza turahita tuza hano kuri description, naho kuzuzemo nk'ibisanga hano muri description turasobanura uko iyi fomu iri buze kuzuzwa. Hano handitsemo ngo uzuza umwirondoro wawe neza. Ubwo hano tuwarangiza turaza hano tugiye ku kibazo cya mbere umuntu wese yari buze kuzuzamo. Ikibazo cya mbere tuvuge ko umuntu arandikamo amazina ye. Andika amazina yawe neza. Noneho hano turemeza hano short answer. Niturangiza turakurikizaho ikindi kibazo cya kabiri. Ikibazo cya kabiri arandikamo umudugudu avukamo cyangwa se umudugudu atuyemo. Umudugudu atuyemo. Hano reka twe kukigira multiple choice, ahubwo tukigire short answer, kuko ari buze kwandikamo tugiye na required. None dukurikizeho akagari atuyemo. Kuri ikindi kibazo cya gatatu ahubwo dusubize nayo tukigire short answer. Noneho ikindi kibazo tushyireho katubwira umurenge atuyemo. Hano atubwira umurenge atuyemo, nacyo tukigire short answer. Noneho twongere dukomeze n'ikindi kibazo cya nyuma.
hano aratubwira akarere atuyemo, nacyo tugira short answer. Niturangiza dukurikizeho intara atuyemo, niyo tukigire short answer. Okay, niturangiza hano turamubaza, hano ahita atubwira papa we, amazina ya papa we, nayo tuyigire short answer. Noneho tuze hano dushyiremo amazina ya mama wawe, ya mama wawe. Niturangiza tuvuge ko arashyiramo nomero za telefone, hano arashyiramo nomero telefone ye, andika telefone yawe, nayo tukigire short answer. Noneho kongera tumaze ikindi kibazo hano, karandika itariki yavukiyeho, andika itariki y'amavuko, ya noneho hano itariki y'amavuko ho ntabwo turagira short answer, ahubwo turagira date. Noneho bimaze kumera gutya, tuza hano tukahemeza, yamara gufunguka tukaza tukayirinkinga kuri sheets, kuri spreadsheet, kugira ngo byayo nari buze kuzuza byose birajya bize kwibika mo hano muri sheet. Okay, nuvuga amazina ye, umudugudu atuyemo, akagari kaze hano haza umurenge, hari haze akarere, ndetse n'intara atuyemo, amazina ya papa we, amazina ya mama we, nomero za telefone ze ziraza aha, amatariki yavukiyeho ize hano. Dusubiye inyuma, turaza hano tukande hano, niyo tuze kureba ukuntu fomu irabimeze. Telefone ni gutya irabimeze, noneho urabona ko ikoze neza, igisigaye ni ukuyipublishinga. Ndagaruka hano, njya hano kuri publish. Iyo urangije gukora fomu uhita uyisharinga we naho ku magurupe ya WhatsApp cyangwa se ukashyira no kuri za email, nene abana bakabasha kuzuza iyo fomu. Hano uraza ukaza hano handitse send, ukahemeza. Niho iyo ushaka kugira ngo uze kuri email, ubu n'ubundi uhita wemeza hano, ugashyiramo ama email atandukanye. Ino warangiza ukaza ukemeza hano, uza kwemeza hano kuri send. Ubwo iyo ukaze kuri send wohereje iriya link. None iyo ushaka kwishyira kuri WhatsApp uza hano, ino warangiza ugahita uza hano, umara kwemeza ugategereza. Okay, none ugahita ukanda hano kuri copy.
ino gatiya kuri WhatsApp ugahita yohereza kuri WhatsApp. Dusubiye inyuma ino tubereke iyo abantu bose bayohereje baraza bakaza hano bakandaho, bamara gukandaho bakaza ahantu hameze gutya, hano baruzuza bakatuvuga wenda nitwa wenda Kalisa, umuntu wenda yohereza yitwa Kalisa, umudugudu wenda atuyemo wenda ushatse wahita wenda Bwiza, umudugudu wa Bwiza, akagari atuyemo ukaza ukagashyiramo wenda ni akagari wenda kitwa Bwiza, cyangwa wenda katwita irindi zina Sasa wenda akagari ka Sasa. Hano umurenge wenda twite umurenge ni umurenge wa Kigali. Hano karere wenda ka Nyarugenge, hano pawe wenda yitwa Simugomwa, telefone ye 0000000, tariki y'amavuko hano ashyiraho igihe yavukiye, hano agashyiraho itariki n'umwaka urabona ko byose biba biriho. Kandi tuvuge wenda ko yavutse muri 2000 karakara ukareba hejuru kugira ngo amatariki asubire inyuma yaze kugira igihe wavukiye. Tuvuge ko yavutse ku itariki ya mbere, itariki enye z'ukwa mbere, itariki ya mbere z'ukwa kane 2019, ni nubwo ahita akanda hano kuri submit. Noneho wowe wakoze iyi linki uzaza ufungure ukanda hano kuri response, uhita ukomeza hano handitse view in sheet, kuko iyi fomu ya linki wakoze linki yerekeza kuri Google Sheet. Noneho nugerayo uhita usanga ya makuru wa muntu yohereje yagezeyo, kuko yitwa umuntu yitwa Kalisa. Wenda yitwa Kalisa, nako cyagezemo urabona ko information itazihagera n'igihe aho kibona ko gihari. Nuko kuba bimeze, ubwo undi niyongera kohereza wenda byo birongera bigende kwa kundi. Ubundi niko biri buze kongera kumera. Nubwo araza yandika izina rye, ashyiremo umudugudu, wenda nako dushyiraho izina ry'umuntu, wenda tuvuge yitwa Peter. Umudugudu nawe ushyiremo, shyiramo n'akagari hano, ashyiremo umurenge, ashyiremo akarere hano, akarere agashyiremo, agashyiramo amazina ya papa we hano, wowe
nimero ya telefone narangiza itiza harimo yahukiye. Igihe yavukiye bose 95 ukwezi tariki ya 16 narangiza ahite akora kuri submit. Namara kohereza ubuze tugenda gihandi dusanga amakuru yaje kugeramo. Ni ibintu bitabyihuta cyane, ni automatique. Bakandikeka ari ibyo bagize wenda bagira ikibazo yambaza.